Yes, nk'uko uri kubibona rero, niyo ifoto kabisa iri kugenda ica ibintu, uri kuyibona. Akaba ari umunyamakuru cyangwa se yari no mu Miss, akaba yitwa Bagwire Keza Joanna, akaba yari asanzwe akora kuri Kiss FM nk'uko bisanzwe. Kuri iki kirori rero habereyemo udushya dutunguranye, ubwo uyu munyamakuru Keza Miss Joanna yariraga bitewe n'amagambo Masamba Intore yamubwiye mu kirori cyo kumusohora mu misango yo gusaba no gukwa. Yes, Murinzi Michel, uyu nguyu akaba ari we bagiye kubana, umusore bamaze igihe kinini cyane bakundana, akaba ari we wagiye cyangwa se akaba ari we bagiye kubana nyine nk'uko bigaragara. Ku itariki 30 z'ukwezi kwa 10, ubwo uyu mukobwa Miss Keza Joanna yakorerwaga icyo bita bridal shower n'abakobwa b'urungano rwe bamusezera. Hanyuma ku itariki 7 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2021, uyu musore Murinzi Michel nibwo yaje kumwambika cyangwa se nibwo yaje kumukwa, bakaba rero bagiye kubana akaramata nk'uko muri kubibona. Yes, hanyuma rero uyu mukobwa yafataga mikoro maze ararira cyane bitewe n'amagambo meza Masamba Intore yamukoreye mu nganzo, maze aramubwira. Nk'uko bisanzwe akaba ari umuhanzi usanzwe uririmba gakondo nk'uko bizwi cyangwa se nk'uko bigaragara, maze nawe aramusubiza ati: "Umugeni mwiza ntugira amarira, umugeni mwiza nturira bitewe n'uko yizihiwe." Yes, aya ni amagambo meza Masamba Intore yamubwiye mu kirori cyo kumusohora, ubwo bari bari mu misango yo gukwa. Yes, umunyamakuru rero Keza Joanna akaba agiye kubana n'uyu musore Murinzi Michel, umusore kabisa bamaze igihe kinini cyane bakundana, ndetse uyu mukobwa akaba ari nawe yihebeye burundu kugeza ubwo afata umwanzuro w'uko babana. Yes, hanyuma rero akaba ari ikirori cyari cyitabiriwe n'abantu batandukanye nka DJ Tox n'abandi, kikaba cyabereye hariya kuri Romantic Garden. Yes, hanyuma rero akaba ari uko byari byagenze. Yes, cyari ikirori cyiza cyane kandi byari ibintu byiza cyane. Uyu munyamakuru rero Keza Joanna ubundi yabanje gukorera kuri RBA mu mwaka wa 2018, hanyuma mu mwaka wa 2019 nibwo yerekeje kuri Kiss FM, radiyo ikunzwe cyane n'abatari bake hano mu Rwanda ndetse n'ahandi. Hanyuma rero ariko n'izindi zirakunzwe, ariko iyi radiyo yo aha. Hanyuma rero uyu munyamakuru Keza Joanna akaba agiye kwimariyana Murinzi, yes, Murinzi Michel, uyu nguyu nawe uramubona hano kabisa mu myenda myiza cyane. Hanyuma rero aha ngaha akaba ariho uyu mukobwa yari ari gufatira ifoto yo gusezera mu bukumi cyangwa se icyo bita bridal shower. Abakobwa benshi bari bitabiriye umuhango wo kumusezeraho mu bukumi, uri kumubona aha ngaha rwose bari kumwifuriza ati yes, ni amagambo meza cyane baba bamubwira. Hanyuma rero Intore Masamba akaba yamubwiye ati: "Uzagire urugo rwiza kandi uzabyare hungu na kobwa." Yes, hanyuma rero uyu mukobwa akaba agiye kwimariya nk'uko uri kubibona. Yes, nkaba nitwa Jayc rero, akaba ari kuri MTV Mwarimu TV, nkusaba gukanda subscribe niba utarabikora kugira ngo ibintu bikomeze kuba neza cyane. Yes, hanyuma rero ni za nkuru zitunguranye cyangwa se inkuru zishyushye, inkuru nshyashya ziri kugenda zitrendinga kuri social media n'ahandi henshi. Yes, nitwa Jayc, kora subscribe niba utarabikora, ibintu bikomeze kuba neza cyane.